ngiye kwirirwa abakunzi ba Racine Jesus Entertainment nkuko bisanzwe nangira mbasuhuza kandi nshimira abo bakoze subscribe kuri YouTube channel yacu ukaba udahwema gukurikirana ibikorwa byacu tubagezaho uko bwije n'uko bukeye ndetse kandi nongera nsaba n'inginga utarakora subscribe kuri YouTube channel yacu nyamuneka nuva ndakoze subscribe kuko subscribe yawe ni inkunga ikomeye kuri njye ndetse nawe kuko bigufasha kutazigera ucikwa n'ibiganiro byacu byiza tubagezaho uko bwije n'uko bukeye Reka mvuge ni wowe ukurikiye Racine Jesus Entertainment Nsengera Nsengera kugira ngo ndusheho kubaho ibyiza bibanyuze ijana ku ijana Inkuru ziri kugenda zivugwa hirya no hino ndetse abaturarwanda benshi barakajwe no kubona umuntu muzima yifata akajya mu isanduku ari muzima ibintu bitashimwa na benshi ndetse bikanababaza benshi Uyu muntu nta wundi ni Kamataritseri aka Racine umuhanzi nyarwanda uririmba injyana ya hip hop ndetse kandi urutse gutangaza uburyo urugendo rwe rwa music rwamugoye dore ko ngo yicururizaga mu kabari kakundaga kuza gusangirwamo n'abahanzi batandukanye ndetse kandi akaba yaratangaje ko indirimbo ya mbere yakoze mu mafaranga agurishamo matera ubwo yaravuye ku ishuri Abakurikirana umuziki nyarwanda neza ntago bazi Racine ubuwe mu gahugu gusa ahubwo bazi na Racine wihirinze kuva kera ndetse atangiye music ye yitwa Jihiro ariko nyuma yo kwitekerezaho bikaza kurangira yise Racine bisobanuye umuzi mu rurimi rw'ikinyarwanda ndetse kandi akaba yaratangaje ko imvano y'iryo zina ari uko ariwe muzi wa hip hop nyarwanda Umuhanzi Racine ni umuhanzi ukunzwe n'abantu batari bake bitewe n'imyandikire itandukanye n'abandi bahanzi bo mu Rwanda ndetse n'umuvuduko afite mu mirapire ye Racine kandi aherutse gusobanura ku ndirimbo yakoze yise Karezi indirimbo yafatanyije na Extra anasobanura impamvu yatutsemo Riderman ko ari uko yaremwe korabo kandi nta kintu amurusha gihambaye uretse kuba afite abafana benshi kumurusha Umuhanzi Racine ni umuhanzi ugikunda guhura n'imbogamizi zitandukanye bitewe n'impano ye nagereranywa dore ko ngo iyo agerageje gusakura bw'umuhanzi umurusha izina ahita yimwima byihuse bitewe n'uko Racine afite impano ikomeye ndetse kandi batinya ko abantu babagereranya bitewe n'uko bitwaye mu ndirimbo ari babiri Umuhanzi Racine yagiye asohora indirimbo zagiye zikundwa harimo Agahugu, I.O, Nzura ariyo yagaragayemo ari mu isanduku, Overnight ndetse n'izindi nyinshi Umuhanzi Racine kandi yaje gusubiza ku bamwibazaho impamvu ajya mu isanduku bakibwira ko ari gushaka ahita ishobora no kumusaza Racine yabasubije ati I'm an artist ngomba gukora ibitandukanye ndetse kandi nkanakora ibituma me entertaining Umuhanzi Racine kandi akaba yatangaje ko agiye gusohora indirimbo ye nshya bita Nsengera indirimbo avugamo ko ari umugeni kuzimu bitewe n'ibikorwa bibakora ndetse muri iyo ndirimbo yatakambiye pasiteri Gitwaza Rugagi ndetse n'abandi ba pasiteri kumusengera akaba yajya ku murongo muzima Reka dutegereze indirimbo y'uyu muraperi wihariye mu njyana ya rap nongeye nibutsaho turakora subscribe kuri Racine Jesus Entertainment kuri YouTube channel ya mbere mu Rwanda iduha amakuru meza kandi yizewe ndetse kandi kanaduhera ku gihe kora subscribe dukomeze tugendane gatanu kuri gatanu